Mufereji kuri bitanu abazungu n'abanyarwanda. Ifaranga rimwe nicyo rikutanga ngo. Mzee, ajya Nsengiyumva ni Ni mwene mama yakasakitwa were kujya umumbwira. Yaraguhemukiye? Igisambo, yarampemukiye. Yaguhemukiye ate? Bamuhaye amafaranga kuri projet aranyima. Arayaturukana yajyana i Kigali atamusigiye ayungura ikijumba. Nose nawe uvuka iburasirazuba? None. None kuri inaha? Indi inaha nyine. Niwe waje gushakira ubuzima? Ubuzima. None haruta no mu Bugande ko nzingeragayo ikabare mparara. Nose Umugore ari i Kamembe. Witwa nde? Ufite imyaka ingahe? Wera Soni. Wera Soni. Shaka ngaho impamvu nsubiza 50%. Ariko nta wambata ngo ndagenda ntakubwiye. Oya, indirimbo ebyiri ni 100. Njye ntabwo nshaka esheshatu zose, nawe ndaguha nundyohereza, sibyo? Ngo nyine. Dore uri kuganya kamwa. Oya. Ngagira hano neza muzehe. Ufotoreye rimwe ko uzi ko mwaka kabanyije muze nako 200. Nawe turaguha. Ndava hano ngucurangiye da o. None se si uruzi na muhungu wawe ko ari gufotora? Ntari bino agahungu kanjye k'imfura. Murasa muri murasa na myitegereze. Umuntu yazagura n'ibirayi. Reka nze mbishyiremo neza da. Ariko uza kutuvangira, nturirimbe za politike gusa. Eh? Uvange n'iz'imyidagaduro z'abana n'abasore. Nakirabiranira harisha. Utuvangire, nturirimbe za politike gusa. Ndakuvangira. Okay. Uturubirika abatindu batura imitima mu ngizo kwambirako rusakara mu mahanga kutegeka mu mahanga. Iyo nkweto Yesu puresi ngo arayambara ngo ikamubera. Umutore kwabaye ikira. Byapfuye. Urege neza, anza urege neza. Hari aho manza akakumva bitari kujyamo neza. Banza ushyiremo neza. Ajya watubwiye ngo witwa? Nubona bigiyemo umbwire. Yego rata, ndakubwira da. Asa na se koko de. Ajya wambwiye ngo witwa ngo iki? Banyita Wera Soni we. Wera Soni w'i Rubavu. Umutare kwabaye ikira. Reka manze mbigushyiriremo neza. Wera Soni, umuduri uragutengushye? Ntawe urandenguka. Uretse manze murangurure. Ariko wabyutse ubu ngapi? Saa 12. Utuye hano mu mujyi? Oya, naraye kuri Buraseri. Ubusanzwe utuye he? Ntuye mu Murara mu Kabere. Ariko iwanjye ni Kamembe rero kuri rwa rusengero rw'abadive. Ariko abantu benshi numva ngo bakwita igisupusupu. Wera, hari abantu bakwita igisupusupu. Ibyo urabizi? Oya, ni ukubera Nsengiyumva ari mwene mama. Ni mwene mama wawe mu nda? Tuvukana mu nda ya mama, nicyo gituma banyita ngo igisupusupu. Mama wawe, mama wanyu ninde? Bamwita nde? Rutoromanya ingimbi umugara w'indege muturi rwanjye ruhagera nyirakubanze ndahuka nyiragarusakaramama. Naramubanze musezera impembe ngo mvuze ibigwi imitima ituje. Dore ngo twabanje nyakubahwa wenguriye Paul wengo Kagame dawe ngo afashe u Rwanda. Abafaransa ntibamagana yerekana. Dore tugambye abasore n'abakobwa mwirinde ku bitsina byanyu ngo kirabiranya ngo urabamaze kirabiranya ngo urabatoba werere none cyangwa uwa mama. Dore iyo nkweto yose purezi arayambara ikamubera amasogisi agacura irato rusabana na madamu wawe arabikwiye warasezeranye ndabikunda mwana wa mama nkumbuza ngenda dore ngo mwambaranye n'iyo mpeta ruhogera Ndomoro ndomoro we ndomoro yasoro ndomoro yasoro Onye biringa aratema kambo ya bino mususu na bango na tari na kumbana ye kwa chatimango chatimama Were soni wenge mususu maraso Bambara wutaka. Wera si urwo rurimi numvise rundi rutari ikinyarwanda ni uruhe rurimi? Ibihe. Ugiye gusoza hari urundi rurimi uvuze rutari Muringara ni muringara nicyo cyamvuye kwa Kisegeti. Buriya bashaka kuvuga iki? Woja gushaka kunyica ngo nincurange dawe Kagame. Kumva mvuze igiswahili ngo mbagire ngo tumuko. Iyo ni indirimbo ya mbere. Harya.